Ikinamico. Bakunzi ba Radio Rwanda namwe bakunzi b'ikinamico mwiriweho. Uyu munsi itorero ndamutsa rya RBA ryabategura igice cya kabiri cy'umukino witwa Uteshuka witeshe ikuzo. Wanditswe na Kubwimana Serafine unonosorwa n'itorero ndamutsa. Isi n'iminsi nibiguhira warahemutse, ntuzishuke ko wabiremye gushyigikiye nubwo adahemuka cyangwa ngo yite ku bubi bwacu. Burya gukosora yitonze ngo hatabari inyuma yawe batazagira ngo igihe mugihira nyiracyo. Reka mbareke mwimvira ibya Rusine wabonye muri Cyahiso na Gasiga Sonza bamukomokaho adasize uwo bashakanye. Yesu we Sharo, ibi ni ibiki koko muvandi ukunde kugwirirana? Ubona rwose wabonye ukuntu n'umuntu akora ataruhuka. Amezi atatu maze ntarabona, naba ntafite amaso areba. Niko bimeze rero, iyo nagize amahirwe nkabona umunsi w'ikiruhuko nirirwa ndyamye, ubundi nijoro nkajya kubyina. Nonese ko ugarutse nta n'inkweto wambaye? Imyenda wagiye wambaye atari iyo wambaye byakugendekeye bite? Yego byagendekeye. Uwo usanzwe ugenda ukabyina ugataha bukeye ariko utasinze. Ibi byo kunywa inzoga ubyiza ute Sharo? Ese ubu mama wawe azi ko usinduka mera utya koko? Uracyara agateze ijasine umwana w'ikigali. Baba se Sharo uvugwa yabibwirwa n'iki? Nageza nkamubwira mama jyewe Sharo ni wawe njya sinda. Ubuntu ni bugari burya uko babivuga. Najyaga ngo sinsinde ngo batanakubangamira. Narembe kombo ya mtelling you. Narembe kombo ye nari nkomboye kubasuba. Mana we. Ako dubi chaka ndani tibuda. Mana we, umbabarira rwose ibi bintu ntibizambeho. Uko ndi naha ngo nshakisha ubuzima nite ku bavandimwe banjye. Mama wambyaye yatesheje umutwe n'umugabo yashatse. Ubijije gose iravuga. Dore akira wakano. Kuko mbega amafaranga menshi. Ubu yakuye Sharo. Ku masura wakagoryi. Ibi ni byo biduha agafaranga. Nawe se wakirwa useriva muri ya resitora wirirwamo. Ukirwa useriva resitora y'abandi. Nta nubwo ari ya so. Ugahembwa umashiriji urumva wazacyura iki? Urumva wazacyura iki sine? Koko ubu si inote niyo mu kihe gihugu? Iyi wese dore wa muturage. Tala, twe turamasura batureba bagatwarwa amafaranga bakayuzuza mu mabere. Uzi ko ariyo koko we? Koko ubu se ko baguhaye menshi we? Uwo nemerera gukora hano wese ni umereza menshi. Yego kuko Sharo, wemerera abagabo kugukora kora wigize indaya Sharo? Muzi kumbabaje we. Sono ukanuka ngo ndi indaya sine na soni. Mbabara n'ukuri sinari ngambiriye kugutuka. Nuwe no kumva abantu bagukora ahantu hadakwiye gukorwa n'uwo ari we wese bakaguha amafaranga. Ubundi reka nzimba nzi ubundi nkwereke. Aguruka rero, aguruka mwigishe ku masura ko sizo yarohugusa. Aguruka sine igira vuba. Ndabizi ukeneye amafaranga menshi, sibyo? Ngo njye unyigishe bike Sharo. Mwigishe ku masura ubundi tujye tujyana tumasure zitizazo abagabo amaso abavemo.
Gutyo wabyumvise manuka n'ikibero cyawe sinuteye neza ukuntu kawe amatayara yawe amatako n'umuranga bizaba baradakurayira nari bazagukira rwose ako kazi sinagashobora uragwa agashobora muri resto bar yo kwa Sulaiman ariko nshakisha akazi ahantu hose kandi naho sinshaka kuhatira n'ahantu nahamwe wabona uhembwa amafaranga nk'ayo nzanye mu ijoro rimwe ritagira irya kabiri uranyumva sinuranyumva n'ahantu wabona uyakura rero ndabibona harimo amadolari 250 n'imitwaro 6 none se Sulaiman guhemba angana ni make cyane sharo nubonese ayo nahembwe yose uzi ko nayo yohereje musaza wanjye kugira ngo bishyure ibitaro mama asezerere kandi ni ukuri sharo ndagushimira ko umenya kuva ku isabune korogate amavuta yo kwisiga n'imyenda tukayambarana iyo ntakugira sinzi uko nari kubyifatamo urumva bizakomeza gutyo sinewe kukubwira ngo ubyinukanga ntabwo nshyizemo n'indirimbo yanjye ukanshe amazi uko biri kose numara kumenyera nawe uzajya utanga amafaranga y'inzu uranyumva sine ntabwo bizakomeza kumera gutya wayumvise nako uzajya gukodesha iyawe sine uzagenda ukodesha iyawe kuko ntawamenya ushobora kuba njye rwose umbangamiye cyangwa njye nkubangamiye oya ni ukuri njye ntumbangamiye ubuse kuko najya kwibana ukabyina ngakumwigisha ubuse kuko najya kwibana aha hanze ubuzima nkabushobora igihe urambangamiye cyane rero niba utari urabizi kuko burya umuntu aba akeneye kwisanzura hakwa mugana ushaka kuba wifite na sheraka batakigusura kubera umbabarire ni ukuri muvande ndagerageza ndebe ku kwezi gutanze ashakisha homba kurya byo nta kibazo tuva ku kazi turiye buriya nyine nako warakoze cyane ariko nabwo ari ukwanga sire ukwanga urabizi umubyara wanjye njye wakuzanye hano muzanino ndagutegera kandi ndagukunda cyane subizi ko ngukunda cyane mfite ubwoba sharo uzi neza ko navuye iwacu n'umurwa mukuru w'igihugu cyacu ntarawukandagiramo ubu nzibana muri uyu mujyi wa bari ubwo bufite ni nk'ubw'umwana w'inyoni abafite ajya kuguruka bwa mbere sini ariko ndabizi kuzamenya umujyi ndetse ukanandenga aho opa twogere kabagera umuziki ariko mbere ya byose baza ugenda ukureba izo gutiya wambaye neza ubundi wigishe kubyina ibisigaye ndabizi neza sire uzabyimenyera twagiye Ya dore rusine ngo aratwicaho. Uriya muzinga w'imodoka ni uwawe? Cyane nyirima. Nako ye. Niyo niziguye mu minsi ishize. None zanjye ko nashatse umugore mwiza cyane kandi uzi gukora. Ibyo nibyo. Ese ubundi mu munyenga w'urukundo, w'ubukire, mbese uroye ngiye ubundi mu cyo bita paradizo. Nyigaramyemo neza neza. Waragiye usubira ibusore nta wamenya ko ari wowe wari umaze kuzana iminkanyari aho kwambara ikoti iri kwambara noneho nundeba ubu nanjye nsigaye nemera ko ndi umukire nyirimo biragaragara rwose icyo banyitaga we nkiri muri cya cyaro cyanyu nyine nako ubukire nari mbufite kuko nibwo bwangejeje ku byo mfite ubu ngubu ariko nyine bwari bwa bundi buciriritse buboshye nyirabwo utamenya no kuburyamo nabukire yewe ubu noneho birarenze pe Rusi zani karito ya divine nziza ntere cyane imbere nicare nkwe kuko yo nakujijura wari uguye mu bujije rwose ariko rero buriya wanjijuye narajijutse kera cyane reka se kuko umugore wanjye mureke niwe wa mbere wangiriye inama yo kuva mu cyaro nkaza gukorera mu murwa mbere yese abimbira nta n'igitekerezo cyabyo mfite nta n'icyo kumukunda mfite kose none umwana w'ibyose sha yarakwakije uragendera modoka y'igikoko ndakakubura none se hanyuma se amakuru kishanyirima kuziga ugenda ugahera iwanyu mu cyaro biti
yewe ndaho ndakurikirana ubwubatsi bwa Kampayana ubusugira ngo ugarutse wawe wahamenya rusi reka da umusore arahakubise agiye kuzamura mu etage ebyiri reka da ziteranye imigongo imwe ireba ku muhanda munini indi ireba mu muhanda mushya bacishije harya inyuma ya nyakatsi wari ufite ubucuruzi niba ahereye harambika hasi azamura igeretsaka gatatu ku buryo ishami rya banki ya Kigali ryabonye inzu nziza rigahita ririmukiramo ubwo none iwanjye rero agiye guhinduka hoteli y'inyenyeri ntazi umubare kuko bazahita bazimuha pe hamwe hahoze icyuma gisyo witaga hato rero ubu naho habaye imiturire niho yubatse inzu isa nk'iyo guturamo nubwo ntazi ko azahatura ariko hariya ho icyuma n'ubundi nanjye nahoraga mpanganye n'abayobozi bansaba kukimura ngo kiri mu baturage rwose azamuyemo kadasitire nziza cyane ariko se ko Kampayana uwo nguwo yavuze ko atazatura iriya ugarubaka inzu zijya yambwiye ko ari bizinesi ariko ubwo rimwe na rimwe azajya aza kuharuhukira yaba muri iyo hoteli cyangwa inzu yujuje ahahoze icyuma cyawe hanyuma si imirima yo yewe ubu ndayihinga nanjye kugira ngo sinsigaye ndi umuhinzi kurusha uko wari urukiyatuye ubu se aka kanya ngiye uhise utsimbura ku mwanya w'umuhinzi uhiga abandi mu murenge wacu icyo naburaga ko ari imirima se yahingaga bya rupigapiga byo kwirwanaho ubundi ngacuruza ibyahinzwe n'abandi none waguze imirima yampaye uburenganzira bwo kwihinga kandi rero igishoro nagikuye n'ubundi mu myaka yaguranye nayo hanyuma se wa musazi aracyabungera indera reka da baramucyuye rimwe na rimwe yacitse abana be namuramukazi we tumubona mu isantere atora ibipapuro n'ibikongorwa by'ibisheke mbese ni mwenye bazi mwenye we rwose ariko rero burya abantu bagera mu mutwe ntazi uko hameze buriya ashobora kuba yari yaranasaze kera tukibana nge simbimenye aha gira uti wagize amahirwe ahubwo rusi ni ukuri kose Imana iragukunda pe uzi ko ari kuzagusarana apu aragasara ibyansanganira naramukize ariko n'ubundi bajya bavuga ko ibizaba ku muntu byose byandikwa kiremwa yari kuzasara n'ubundi ariko adasariye kuri rusine ariko wa muhungu aho nyuze yacisha umuriro pe wowe se azi ko ari igihe basajije nyina reka da azi ko nzi aho wabacikiye mbese mu bantu ntinya abamo ewe rero reka nkubwire nanjye hari ubwo agatima kagira gutya kagakoma ku bana banjye ariko nakwibuka ko hanze nyakabwana ayangana n'ibibwana byayo ikindi ko nabanye n'umugore wanjye mubwira ko nigeze nshaka cyangwa ngo mbyare avuga nti nibeshye nkasubira yakabimenya byaba bibi byankoraho erega ntibyabura none se kuri umuntu ukaba warashatse umugore wabyaranye n'abandi bagabo ukaba barerera utazi uko abawe babayeho ugiye kunyurira nawe nyirima ntabwo ari iki kugarukiye aho ruge reka dorose ndashakiye ahantu hose ndaheba mu isoko nagiyeyo ayiwe kwa muganga mu mihanda no mu bubari nta hantu na hamwe ntageze yesu waba wibutse gusubira ahahoze ari iwanyu ngo urebe ko atariho yongeye kujya ruge yewe nagiye y'abazamu barinzi ishansiye banga ko ninjira barambwira ngo ntawe babonye yewe kuko mama wambyaye urihehe kuko mama mbabarire ni ukuri ninjiye mu gikoni gato twari twicaranye mbona nta kibazo afite ndakubwiza ukuri ko nta n'iminota itatu namaze mu nzu nagarutse hanze ndamubura ngira ngo yinjiye mu nzu mushatse ndamubura nizo tujye gushaka abayobozi dutanga itangazo koko simbizi ruge mfite ubwoba ko abana bari bumenye noneho ntitwakira amarira yabo yezu umwami w'abami wamfashije kubona ntegura ibizamini koko ubu urabona mama wanjye nabura burundu ari ibyo ndibube ngikoze ruge ruvuga buhoro nusakuza abana barakanguka kandi ntitwakira amarira yabo none se umpamagare sine mbimubwire oya we sigaho adata umutwe ibintu nk'ibi bibaye numva ndushijeho kwanga data rusine numva nanjye ubwanjye niyanze kubera ndamaraso ye ntacyo wabikoraho uwama gusinzira ngo akanguka ntarabyawe n'inyamaswa muntu nkawe ibyo ntacyo wabikoraho rugero we kuvuka no kubyarwa si ibyo umuntu ahitamo ngo ahari wenda wahitamo kwitwa uwundi utari uw'iyo nyamaswa muntu umugani wawe ubu se tubigenze dute koko
simbizi kandi nabwiye muganga ngo bamuduhaye adakize haramakanya ngo ubwo hari ibintu bimwe na bimwe ashobora kwikorera twamujyana tukamurwaza none ndebera ubusu bwa kabira ducitse ubwa mbere ayuwe mama ushobora byose we kampire we uvuye he muvandi uvuye he mama drose yewe yewe mumfashe mumfashe tumujyane mu nzu we mumfashe we Kuchujiana nubugu mewe, uvurenzu kuhu. Kumana ya. Mwabangu wa mjizeba cha koko. Mwuna chini kwa kwenweze kujani munu kwa muganda rujewe. Mwuriri jorosi. Yewo, yewo. Chachira telefone mama karu mjana mau mzima. Icha mama. Mama simbizi. Sinzu mama karu simbizi rugozi. Yewe. Yesuwe. Koko watu wabari reka mpamagare n'umuturanyi yadufasha ariko nitwarara tutamugejeje kwa muganga rwose ibi bintu byamubaye wanagaho n'umunwa we ndere mureke yiso ngaho naze ugeze mu mwanya ngo nkubwire ikingenza koko kandi gatatebi cyangwa akabitenza yewe aya mazi araryoshye kubi yewe dukuri sport nari nkeneye tedi maze imisi safari numvaga nkeneye agasport ngo ngorore umugongo nikose konzi gutwite ubwo byira byemerewe nyabo aha Nokoga kanya gato da. Naho undi byo koga ntwite sinigeze mbibaza muganga. Ugomba kumenya ibyo wemerewe n'ibyubushijwe muko. Naho urabize kwiyondoya gutunga ukinafite umwana muto. Ugomba kwitwara reka rero. Naho ubundi ushobora kwijugunya mu mazi kuri awe jugunya ukagira ibyo wangiza. Reka reka nokoga sukwijugunya. Nanyuma n'ibyo gira makenga. Kandi iyo umuntu afite intege nke yaregara bimenya. Uretse kwindikira ntoya cyane. Ahubwo se ukuyeho abo mbibwira kugira ngo warundi umenye ko ntwite ahubwo se Teddy ndakumva ko hari weekend waretse nka gusohokana nene wa gusohokana tukajya ahantu tukarya gafi tukanaganira dore ko nsigaye muri safari nitubonane mbabarira cyane narinje ngo mungure seminarivare y'abana dore bagiye gutangira ibizamini ariko mbega wowe ubwo rero hengereye mvuye safari za kunguza amafaranga Teddy asubwo urumva nta wanyavanye koko ubwo se amafaranga yose mufite wajyanye kurangura muri keso ariko wagiye unyita mureke Teddy sina nirikujeje muvandi mbwira niba munguriza amafaranga cyangwa niba ntayo mpa njye gushaka undi nguriza hakiri kare reka namwe abana banyuma mwarabajyanye mu mashuri ahenze Uyo baba bigahendutse koko sinari gukubita inzu bipfunze ariko nkubaze mure ni wowe umbwira utyo kuse nkubwiye nabi koko akose kugisigaye urakazwa n'ubusa nuko mbona warakizuka busa niwe bagiye gukinga mwana wana wowe uranyurira ngo najyanye abana banjye mu mashuri ahenze kuko ngize ikibazo akazi k'umugabo wanjye kakaba karahagaze ukibagirwa ko hari igihe umugabo wanjye yushyiraga abana banjye n'abawe yego mana babarira n'ukuri nta mutima mubi mbivuganye kandi rwose ntunyumve nabi nunakeke ko nyakwimye nawe urabizi navuye isafari ejo yanyimenye mara rusinirirwa y'abagore mucuruzanya hariya mu gakiriro kuki uvuze ngo iki Teddy none mariko yiratana iki ubona gicuruza soketi n'amakabure gusa iduka rye ntiryuzuye ibikoresho byinshi kontineri iherutse kumena imbere y'iduka rye utekereza ko yiranguriwe nandi oya oya ibyo bintu rusine ntiyatinya uko kubikora mbabarira ariko ye yarakubeshye ngo fusa yarahirimye uremera nkaho wigeze ujya kureba aho yahirimye uricaye ngo asiranse zishyura ye urakora ubutitsa ngo mutere imbere umugabo asaho oya oya ntibishoboka Teddy ntabwo bishoboka rusine ntiyabikora ntiyatinya uko gusahura urugo rwacu
Nako ntabwo yabikora ntabwo yabikora mwana wa mama kuru ndayafite ngwiki Yosefuso yanyu akura mu gakiriro ndamuzi neza urinzwe ko ari ho ncururiza dukembashije kubona mari gubwe niwe waje kuhashaka umukiriya anavuga ibyo byose kuko ntanze ngwiki ako ibyo uvuga byose ubihagazeho Teddy eh nako ibyo bishoboka ntegereza gato Teddy ntegereza gato ndaje ugiye hese ugiye iyo kwambara nze tujyane ujye kugera kwa Yosefuso rusine kuko yari kimwanditse wowe nyine Oya, sinabikora nuko. Stupid, Tatsuni. Urukunda bari byo gikozera. Mbabarangiye kubikemura ndahita ntanga indi komande none on me mutubabari we ishi cyane urabona ndi gisimba sindi umuntu nkawe ndasaba imbabazi n'ukuri sinabishakaga nari naniwe cyane kubera gukora ijoro n'amanywa noneho hakubitiye ibibazo byabaye iwacu umusaza wanjye yarampamagaye ambwira inkuru mbi mbita n'umutwe nta kibazo ufite reka humura rwose ntibyako byabaye kandi nako n'impanuka kandi ntawe yihamagara sibyo sikwikiye cyakurenze kumura sindyana sha ubwo se wowe banza wambaye sorry nambaye kwari gushyira mu mupira gusa ngaho mpiyo shati njye kuyimesa nta mpamvu yo kuyimesa mfite abayimesera n'imashini imesa n'isabune zo kuyimesa zirahari ahubwo se wowe ibite murakoze niba mumbabariye ndakubabariye rwose reka nsubire mu kazi batanyirukana nako amororerwa nakoze baranyirukana nta kabuza ho murariko amasahane y'abandi nuko mabuje atarahara ariko aho azira arabimenya tu nako uriya mugabo mwazanye rwose ntahava atandeze ariko kufite ubwoba bwinshi cyane ndabufite pe nge nitwa Kampayana wewe witwa nde nitwa Sine. None si musaza we yakubwiye icyagutesheje umutwe ntumenye ko ugiye gutereka ibiryo ku meza ukabimenaho ibyanjye ni birebire sinabivuga ngo mbirangize keretse nanditsemo igitabo filime cyangwa inkuru ndende ubu rero ngira amatsiko kandi nkunda inkuru ndende sibyo ku buryo ntari bukure kuruta yimbwiye rwose urandekura kuko ndi mu kazi kandi ngatakaje sinzi ko nabona kandi umva reka nkubwire ndashaka kumenya inkuru yawe ndende yatumye wisanga ukora muri bari Kampala uri umukobwa w'umunyarwanda akazi ukiri muto ndetse uri mu myaka yo kuba ukiri mu ishuri nkurikije uko nkubona iyo ntahura n'ibibazo byo kubyarwa n'inyamaswa muntu umuntu ari kubaniga muri kaminuza ngiye kurangiza umwaka wa mbere ugize ute inyamaswa muntu inkuru yawe ishobora kuba ari ndende koko muri make data yaraturiye yagurishije imitungo yacu yose aragenda turamubura yewe tata mama arasara ubu yataye umutwe umuzaza wanjye yaramumagaye ambwira ko bari kwa muganga ihanganisha kuko
ubundi wenda kubwira ibiki kumfashe ngahonde kura nigende oya ntako nkurekura banza umbwire nyine mama yabaye umurwayi wo mu mutwe weruye yo kandi nawe byakubaho kubona ibyo waruhiye imyaka y'ubuzima bwawe bwose bigenda urebe ndabyumva pe gasigara n'abantu udafite naho kuba bigakorwa n'umugabo wawe mwakundanye muri bato akabigukorera musazanye yewe tata we ubwo rero yabaye aho abarwaye indwara zo mu mutwe barwarira bageze aho baramusezerera mana yanjye akabaho mu rugo nk'umurwayi bakahamucungira none ngo yarabaturutse yaba batata we izindi nyamaswa umuntu arizo bagabo bagenzi bawe bamufashe ku ngufu ari mu bitaro mana yanjye urababaye koko sine urababaye pe ushobora kundekura noneho nkigendera se nyemerera ahubwo ngo uhobere kuko urabikeneye sibyo ugashaka moya ari kuri muzima we ngwino dore ndi komande yabonetse Ariko buranje naho nari nabyumva neza kamaya. Nabyumva. Nukuri. Ndi kukureba nkumva nakwisekera gusa gusa. Ariko zuranseka ninyariye. Nisize iki kidasanzwe ku buryo useka koko. Ewe. Kamaya. Wewe mama kuri neza ubivimuze. Sivyo makoro. Aya heseka. Ni gute koko wewe ndi nagusanze uruhobe yura mukobwa akurambitse umusaya mu gituza koko byaje cyane byatangiye bite uriya mwana afite ibibazo byinshi Olivier ahubwo hari ibintu wakoze rwose byantunguye ntibigize kubona umuntu akoze impanuka koko ugahita umutuka ngo ni stupid icyo ariko nubwo ari nuza ariko nabo baje baragabanya buranje nakubwiza ukuri da abantu b'indangare b'ibicucunje ntahungura naga nabo nakwerurira nkakubwira ngo datiza ni professional ukamva ntagasuzuguro abantu baje barakoresha abanyamwuga ariko rero Olivier ni ukuri ijya utuza uriya mwana rero kuba ari hano soko abyishimiye uranyumva neza iyo atagira se w'igisimba busimba yakaba yicaye mu ishuri muri kaminuza yiga nk'urunganirwe none se ugiye kumbwira kaka kanya mwarimu uganiye mwageze naho akubwira amateka ge gosera ntiyayambwiye ariko nibura make yambwiye nayumvise kandi mbika ku mutima kuko data utaritaye ku muryango we rwose yanteye igikomere gihora kibyuka yangane mwana wa mama wagira ute ndabizi nshuti yanje ntekerezaga ko buriya ni mpamvu utashakaga kosko abigenje kuriya ariko niyo mpamvu nta yindi Olivier hari ubwo umwana w'abandi agaragariza akankunda nanjye nkumva urukundo rushatse kuza ariko nakubita agatima kuri data waharitse mama akanywera amasambu yari afite n'inzu twari dutuyemo bigatera mama kwiyahura ntavuga ntariko mfite amaraso ye wenda byazambaho koko ibyo bintu ngahita nshyiraho akabago nkabyihorera ni ukuri kama ya ariko rero bura unagenzi ukareba neza ibyo ntaho bihuriye ngo ntaho bihuriye ntaho pe ahubwo nje uzi cyo ntekerezaga ikihe bura uzi ko nimajinaga wabaye umuntu w'umugabo mwiza uzi kugwa neza ku buryo nyine nawe wazirinda ukubaka ariko utaguye mu ikosa nk'iryo siko yaguyemo reka nkubwire Olivier nigirondere mu Bwongereza umukobwa mwiza uvuka muri Amerika Latine kagira inkuru yarankunze urabyumva neza ariko rero buriya kamayana hari ahantu habaga abakobwa meza cyane babaga bavangavanze ukabona ari mu mwera ukabona ari mu mwirabura ukuntu kandi bageraga n'imisatsi myiza cyane n'uruhu rwabo rubaga ari rwiza sibatomoya se nk'ubwo umugore wakumvise ushimagiza abakobwa bahandi gutyo wakwisobanura ute wa muswa
agamyibagiwe ho gake sanje upfa kuvuga nakazi ariko cyo ngaho zime neza zumbwire mbwire ukuntu urumuswa ukaba warakunzwe n'uwo mukobwa warangiza izisahuka buri wenyine umva reka nkubwire twariganaga ari umwana mwiza w'umuhanga wongereho ngo w'umuhanga ariko yego ubwo buranga uvuga rera bufite nibyo ndi guhuza anavuka mu muryango wifite rwose kuko ngiye nishyirwaga n'umugira neza wamfashije we rero yishyirirwaga ni wabo urabyumva bakanafata ibiruhuko cyo bita vacances akaza kumusura yarabanyeretse nk'inshuti ibyo ndabyumvisha ngaho mama makuru gukuntu wirangayeho rero mu byukuri n'ababyeyi be bari barankunze ariko ntabwo ari ukwirangaraho gusa natekereje data ngatekereza mama ava mu rugo nimugoroba tugategereza ko ataha tugaheba iminsi itatu igashira bakabona umurambo we yariyahuye umukobwa naramubwiye nti kuba inshuti nicyo cyonyine nkwemereye nta cyarenga ibyo bita mfungiraho ariko rero wirangayeho sha nirangaraho ni ubu se hari ubwo bubarizwe nora nubundi ariko mpari kubera aka kazi ndimo gukora ka UN none se ubundi nk'ibikorwa byose umaze kugira bwizanye ukuri sibyo rebaga amahoteli gawe wujuje ino sibyo reba izi nzu z'ubucuruzi zose wicaye mu bagamo wenyine ubu ni ukubera iki koko ntabwo mfite igisubizo Olivier nanjye simbize pe wabona hari gashyigiza nterura ariko rero reba ukuntu nashatse kukwereka uriya mukobwa urawitwa Sharoni Sharoni ni umwana mwiza akoraga akazi ke neza kandi wanabonye ko haba hari ikibazo kibagaho ugatubona yahise agikemura byihuse yahise agenda ashyiraho indi komande vuba vuba mu madarigiti ibintu biba bigiye ku murongo njye rero buri Olivier abakobwa bameze nk'uriya rwose ntibanjyamo reka da ni ukuri kw'imana sinjye kukubeshya niba ari we wavugaga rwose ngize nyado ariko niko niko nago maso gawe gari kugucika koko kamaya uri kuje he kamaya reka ngenda kwagurutse si kandi ugiye kama ntacyumbwira rusi ntacyumbwira mbabarira rwose nanubwo nkeneye kukumva basaho kugira ngo uve mu cyumba nkigumemo wowe kigumemo ngewe ngende arewe abana babona wimutse mu cyumba bakavuga ngo ikigumye abana so bafite impuwe sheri nukuri ndakwinginze cururuka ndabizi narakosheje kuko nyine nari kukugisha inama cyangwa nkakubwira ibyambayeho aho gufata icyemezo cyo kugurisha imodoka yacu utabizi nta busobanuro bwawe nkeneye rusi ntabwo rwose ariko nkubaze mbaze burya nukurakara ko sindyama nkora amanywa nkakora ijoro nshakisha amasoko ntanga amafaranga hirya no hino ngo business yacu ikomere naho wowe urasaha urujyana kwa Marigo ariko Marigo nukumuguriza nuko nyine yarangujije nanjye nyine ndayamuha kandi azatwishyura sheri nukumuguriza pe none se niba azishyura kuki wafashe icyemezo cyo kumuguriza ntabizi ariko ntubigire ikibazo gikomeye kubera ko azishyura azishyura umva rero rusine nkubwire ndakumva wasanze ntakize sibyo yego ariko narikoreraga nari nitunze mpahira abana banjye urumva nkabishyurira ishuri aho nshoboye kubishyurira nariyambikaga sinari nambaye ubusa ndabizi rwose ninjye wakuzanye w'iby'urukundo nawe urankundira urankunda wowe rugori rwera umwana mwiza rwose umvana mu bwigunge nzana mu munezero sibyo ndabizirikana nyine uzise unyanze nasara mureke unyanze nasara rwose niwe mugore wanjye nukuri ndagukunda birenze kubitekereza nukuri urumva uko mbivuga uko ntago wabyumva ariko urwo ngukunda sinarusobanura pe niba unkunda rero yego garura umutungo w'urwatagaguje urumva kuko sinari nzi ko rwose wowe rusine watinyuka gutanga imodoka yacu ngo urangurire Marigo umugore utunzwe no gusenya ingo z'abandi ariko Marigo
Nje sinzi icyo mumuzize. Mvuzize iki koko? Niba utarunabizi rusi. Umugabo webere kimasi. Bavuga ko ari ubwa mwivuganya gasigarana amafaranga bari bafite ariyo yashoye mu gakiriro. Ariko ibiri mu muvumo ntibiramba. Yatangiye gomba buhoro buhoro kugeza ubwo yarasigaye muri kenkayiri n'amakarito n'intebe yicaraho. Kandi byaravuzwe tubonye iduka rye ryuzuye. Byarahuhishijwe ko hari ikigabo cyamumeneyemo. Sinkamenye ko ari uwanjye. Nge rwose ibyo sinari mbizi sheri. Rwose ni umuntu dukorana yambwiye ikibazo cye. Ati nguriza amafaranga nanjye nyine ndamuguriza. Ibindi bavuga ntabyo nzi pe nge ntabyo. Kuki nyine wafashe icyemezo cyo kuyamuguriza utambwiye? Kora icyo nkubaza. Nyine iki? Niwanamuhaye dufite kuri konti uwagurishije imodoka yaranguraga imbaho. Ibirenze kuri ibyo. Wambeshye ko impamvu ntakiyibona ngo yakoze impanuka. Ubundi nyine kibazo ngero sinzi kubeshya pe. Niyo mpamvu buri gihe niyo mbeshye nyine ndafatwa. Urafatwa nyine. Niba ari ukuguriza umuntu kuko afite ikibazo, kuki wabikoranye ikinyoma koko? Ngusabye imbabazi mugore wanjye. Namenye igihe kirekire namaze nibana ari cyo kintera kwitwara gutyo. Namenyereye gufata icyemezo ntawe ngishije inama. Ntumware mu mutwe. Urabizi kuko ntwitinda ya kabiri mu gihe kitarenze umwaka n'igice turi kumwe. Ndabizi rwose ko byihuse cyane umwana wacu tugiye kumukurikiza akiri muto. Nuko rero sinzagira stress y'umwana ukurikiye ari muto ngo ngiri yuko ari njye ugomba kujya isafari kuko utazi urundi rurimi ngo ngiri yo gutwita ngo nawe ugereke yo kuguriza amafaranga abagore ntabizi. Nukuri mbabarira noneho njyewe nzamwishyuza vuba. Ndashaka fuso yacu mu muhanda. Urashaka fuso mu muhanda? Kubizi nayigurishije se. Urumva byakunda ko ntabwo binteba. Ahubwo wenda twabiganira neza yanyishyura tugahita tugura indi. Erega buriya nabujije Rugero kubwira mushiki uko byagenze kugira ngo adate umutwe. Ariko ibyabaye kuri nyogosenge n'agahoma munwa mwana wanjye. Niriki se byamubayeho mama? Ingegera zamufashe ku ngufu sharo. Nuko byagenze. Aha. Iyi bibazo byaje ntibisigana mwana wanjye. Kose twara mubuza agiye kugaruka bamukoreye ibyamfura mbi. N'ubu Rugero nibyo akirukankamo. Kikoze mwarakoze nuko kuko sinabimenye yatumutwe. Naka kazeta kareka gahita ataha. Birumvikana. Aze no kumva ko arwaye byonyine byamutesheje umutwe. Mwari muraho ariko sharo. Ubu se nibura aramenyera. Ewe, ebye n'uguhurira mu kazi kuko nyine yari imutse asigaye. Ngo ngwiki? Utikisharo. Utikisharo mu mwana wanjye. Ubu wowe na mubyara wawe ni mubana rero. Aba mama ndakumva nako ntabwo ndi kukumva neza. Mama ndakumva. Oya kana nako nta mwanya ngo ndakambonye mu kira. Ndi bwaje ndabona gare mama. Aragiye. Ubwo kuyo umubwiye none yabibwira mushiki wanjye koko mama Sharo. Sharo nazo ubwenge ntiyatinyuka kubibwira Sine Ruge. Ubu nsigaye nibaza niba ari mama wakoze icyaha, niba ari twe twacumuye, bikanshobera pe. Ni gute abantu baba bari bameze neza ntacyo babuze? Nibona mu muryango mwiza ababyeyi banyu bumvikana, mu gihe gito gutyo ubuzima bugahinduka mukaba wamusembera. Ibyo mwateganyaga byose bikarangira nk'inzozi z'umuntu koko. Wowe ikizatuma ibyo wateganyaga bihinduka ni kimwe. Nuko utanyumvira Rugero mwana wanjye. Nakubwira ntiwisiba ishuri ukarisiba. Kuki? Ngero nkabona tukuvunisha cyane mama Sharo. Kampiri uriya ureba nubwo yitwa muramukazi wanjye. Ni umuvandimwe wanjye ukomeye. Inshuti yanjye magara, umunyamabanga wanjye kuva mu buto bwacu. Twarakuranye iwacu ku ivuko. Urabizi? Ibyo turabizi. Turakundana kuva icyo gihe. Kugeza ubwo musaza wanjye yankunze, arahamvana aranjyana.
aho menyeye ko Kampire yashatse ncana umuriro ku mugabo wanje nti ntagomba kuguma mu cyaro cy'iwacu muvane yazatura ateye imbere nkatwe nziko nta nini inshuti yigeze agira itari wowe inshuti yanjye Kampire hari nubwo nicira ngasaba Imana ngo yamuje na papa ubundi nkamubareza icyo mama yamucumuyeho cyatumye atuma abaho ubuzima bayeho mwe yabyaye se mwacumuye ikiruge ubonye yagurisha ibindi byose ariko akabasigira inzu mubamo ko Kampire atari guta umutwe kuriya yayidusigira twari kuyimukamo tukajya mu gikoni tukayikodesha ikabidufasha kandi sine yari gushaka akazi nanjye nkaba ndangije kwiga yego kuko ikibanza cyayo rero cyari kinini nyuma twari kubaka indi nini tukayibamo iwanyu hari hanini cyane n'ikimenye imenye ihuzuye mwe taje byiri ubonyuzi hujuje yampaye akazi basi nkajya mukorera isuku ariko nkabonera abantu umuntu abanjye ibyo bakeneye tutakugoye ibyo bintu bikuri mu mutwe byo gushaka akazi utarangije ayisumbuye uzabipfa na mushike wawe ruge muzabipfa rwose ahubwo ya telefone yawe uranga dore hari umuntu uguhamagaye ninde se umpamagaye haro haro yego ngo ni mu bugenza cyaha ndabumva cyane rwose oh imana yo mwijuri ishimwe ndaje none ahangaha rwose barabafashe mama Sharo zangegera barazifashe ngewe nze ndwane urwana iki hamaho ngaho ruge hamaho sinshaka kurwana ngo bagufunge nsigare mu bibazo ngenyine barabafashe mama Sharo wambabariye tukajyana nkihimura kuri izo ngunzu zaye mukiye mama zikamuhohotera zimufatanya n'uburwayi koko ko nkuyemo mu ijisho cyangwa ngo iseri ry'amenyo ariko umutima wanjye watuza mva mbese wowe hano uje urashaka nde wanyingure nkinjira sisine kukingurwa hagara mu muryango nuko wakira abashyitsi bakugendereye koko simbyumva none se aho mbuhabwiwe ni iki wa munsi waratashye ndagukurikira warankurikiye reka nkubwire rero sine nutampa karibu ndayihada mumbabare rwose singiraho nicaza abashyitsi ni ahantu ntuye kandi mpaba gutyo sinigeze ntekereza ko nabona umushyitsi ntekereza n'ukuri kandi nibwo nakompye mu kivuga kuko nabanje kubana na mubyara wanjye ari waza se ukicara ho kumbwira ibyo nakubajije sine erega wikwivuna ukuraho twenda twawe ndabizi ko ngutunguye none se mu by'ukuri ni iki kibagenza hano uyu munsi ni wakoze nageze aho kurera ku manywa Sharo nambwira ko utameze neza kuko nari nzi wawe rero nyine ndahaza ngo ngusure murakoze sine karame reka amatwi nkubwire ndashaka kutaha ugasubira mu Rwanda kuko ubuzima bw'inaha rwose burakugoye iki n'amafaranga ukorera ni make ntiyagukemura ibibazo iki ibibazo byanjye so hari ibyo wambwiye ko so yabataye akagenda urumva umubyeyi wawe ararwaye kandi aragukeneye hafi sine mbabarira kukuriza ndabizi ntiworohewe guhemukirwa n'umuntu wakubyaye birababaza ni igikomere nananiwe gukira nkorera amafaranga menshi pe ariko ikimbabaza ni uko adashobora kunkiza icyo gikomere wambwira aho data ari ngo ngiye mubaze icyaha twakoze hari ubwo ntekereza ko atakibaho kuko nari muzi sinumvaga ko yabikora ngerageza kubikurura mu bwenge bwanjye simbyumve wabona hari uwamushutse ngo agurishe ibyo yaramwatse ayo mafaranga akamwica byose birashoboka sine ushobora kumucira urubanza ko yabahemukiye kandi wenda nawe yarahemukiwe akanamburwa ubuzima niba uzi neza ko yarabanye n'umugore we neza twakuze babanye neza cyane bumvikana bakatwitaho ntitugire icyo tubura nk'uko nabikubwiye nari ndangije ayisumbuye ntegereje kuzatangira kaminuza ndakumva rwose umusaza wanjye nkurikira asigaje umwaka umwe ngo nawe ayarangize
ariko nyine abana badukurikira ari bato. Impanga dufite ubuzigize imyaka 9 bucuragize 7. Komeza umbwire ngo uteze yombi. Icyahinduye papa sinkize. Akavuga nabi mu rugo bitari bisanzwe. Tukumva aratongana na mama ninjoro. Mu rukerera twakwicura tukumva baratongana. Ubwo umugabo yari yahindutse nyine. Mu gihe njye na musaza wanjye tukibiganira tunatekereza kubahuza ngo tumenye icyo bapfa, nibwo twamubuze. Agenda ajyanye ibyacu byose. Mama barawutaye ngayo nguko. Sine, ndashaka kuguha akazi Rwanda. Ukagenda ukagakora. Nanjye inshingano ufite n'ahane zirangira uyu mwaka. Nzahaza nkurikirane business zanjye nziyiciriyemo. Akazi mu maso ubwo ni akazi kameze gate koko. Sine, Karame, nujuje hoteli. Kandi ndashaka manager. Uwo manager ni wowe rero. Ni wowe. Ubu ngiye kuguha uzakura amasomo ugomba kwigira kuri internet. Kugira ngo ugire ubumenyi ukeneye kugira ngo ubone uwo mwanya. Ntabwo mbyumva. Byumve. Ugomba kugatangira ukanakomeza kwiga. Ni amabwiriza nguhaye. Nako ni itegeko ryanjye. Ariko ukavino ukajya hafi y'abavandimwe bawe n'umubyeyi wawe baragukeneye. None sonda rota cyangwa urota sine. Ibyo nkubwira ni ukuri. Mu cyumweru gitaha nibwo hoteli yanjye izafungurwa ku mugaragaro. Ngiye gutangira konji yanjye. Nzaba mpibereye. Ndagira ngo rero usezeraho wakora gutahe. Nzagusangeyo. Erega ko kuguragiye ndatashye Mariko. Byari byiza kuganira nawe nyine tukanakesha. Ariko rero uboya pe. Oya. Sharusi, waraye ko nubundi murekeye isoni ubona yinaniriwe ntacyo ari bugupimire. Ibyo nari nkeneye se ko nabibonye. None simvurirwa sisubira. Wakongera, ukongera nyine ndetse ukongera. Ariko zuko ubu ngubu ugenda ngasuhererwa. Kandi mu masaha make y'umaze nari nibagiye ubwigunge. Ahubwo naje gusanga rwose Rusine ntagira isoni. Nakumenye nta n'umutima ngira. Kubera iki se n'ukuntu uri umuntu mwiza cyane Rusi? None siyo ntinyuka nkinjira aha hantu. Baro yagera mu kibuga amacenga akaba yose ndebana n'iriya foto y'umuzimu. Ntuzongere kwitabira ikimasa umuzimu Rusi. Ahubwo ubanze mbaraga abantu baha abazimu. Nta nizo waba afite. Kubera iki? Yazigira umuntu aba yaranje igaguye akankuramo n'umwuka. Umutima mwiza n'umutuzo yagiraga ntibyatuma agaruka kwiyenza Rusi. Ikindi umugabo wanjye twari twaraganiriye twumvikana ko nihagira ugenda undi atazasigara mu bwigunge. None se ko hashize imyaka irenga 15 agiye ko ariko nabyumvise. Kuki nyine ukimubitse? Cyangwa ubundi kuki utashatse? Ko n'ubundi nyine mutabyaranye ngo wenda wasigaye urera abana. Mbo, ubanje nkubabaje Marigo. Mbabaje nyine. Mbabarira. Umugore mwiza nkawe w'amaso meze nseko itagira uko isa. Koko kuki ukomeza kwibabariza ubuzima? None se ubu mvuge ko nshaka wa uzemera kureka Murekeye isoni dukomezanye ubuzima Rusi? Oya, nako. Niganiriga. Murekeye, sinzi nako. Marigo, rwose reka nkubwire nagusura, naguha ibindi byose, ariko buriya Murekeye isoni. Niwe mugore wanjye, niwe mugore wanjye pe. Nibyo nyine byagiye bimbaho rero. Igihe cyose nisanga nakunze umugabo ukunda undi. Ariko noneho wowe byakugezeho ndasara pe. Kuko nta wundi wigeze yinjira muri iki cyumba. Rusi, sinzi ibyo waje wisize rwose. Oya, ntabyo da. Buriya Rusina, ahubwo nuko nzi gukunda no gukundwa akaza. Kandi kuko iduka ryanjye rirebana n'iryawe. Narakwitegerezaga wicaye nyine mu iduka nkabona ufite ubwigunge bwinshi cyane. Hanyuma ndavuga nti kuki wakwigunga nyine. Ariko buriya uzi ko ari wowe muntu watumye nongera kuvuga. Nibwo nari nkimukira ahangaha nyine. Mpunze abagore baho nabaga bagiraga ishyari. Ni ishyari gusa se cyangwa ni ka kabazo nyine ko gusanga wakunzwe n'abagabo bafite abandi bagore? Uhare wumve Rusine. Ubwo ugiye kuvuga ko bamenesheje kubera gutwara abagabo b'abandi se? None se barakubeshye Marigo? Uwo muri kumwe n'uwawe.
ariko se Rusine niba batazi kubafata neza marigwa bizire nawe mbwira koko ibanga ukoresha n'iryo nayobewe nanjye ndakwitegereza nkabona nta wundi mugore musa ku isi marigo kandi nkumva nagwe icyo ukeneye cyose niba moda genda se nyine ubu se ntiwanze kungurira imodoka isa niyo umugore wawe agendamo marigo ibyo bintu nokubyitondamo sindakira urubanza rwa fuso sindakira urubanza rw'ideni none ngo imodoka tubigenze gakeya sibyo none se ko wambwiye ngo nemere ko wangurije kandi nzishyura nkabikora ikibazo kirihe noneho ariko sibyo ibibazo ariko se ubwo wandekuye ngatako ariko se ubundi ndagufashe Rusi nguhaye uburenganzira agenda rwose gusa sinabura kukubwira ko kivuga ko utashyira ukumbuzi n'irungu byatashye mu mutima wanjye ariko se kuko kivuga ko ntari muzima nyirima mbere yo gufata ibyemezo ibyo aribyo byose agomba kubanza kumbaza kuko abantu binari njye ubazi wowe ntiwakuriye ntiwatuye ntuhazi rwose ndabyemera uri mukuru wanjye mbere yaho ntari nakohereje amafaranga ngurira ubutaka nkurikiranira ubwubatsi ariko ibirebana no gucunga ibisigaye n'ibyo bireba nyirimo ku buryo nakureka ugahubuka mbireba kampaya ubuka gutariko buriya werekanye kariya gakobwa ka Rusine ngo niko kayoboye abakozi ba hoteli yawe aho ndi numva ndapfuye neza neza ariko njye ntabwo ndimo kubyumva kubera iki se wowe ntubizi kampaya icyo ngusabye ni kimwe gusa uretse kuba umuyobozi wa hoteli yawe uriya ntakwiye no kubona ko kubura mu mbuga yayo yewe nako gukoropa ntakemerewe ariko njye ntabwo ndimo kumva impamvu kubera iki koko ngo kubera iki kuko ni umwana w'umugome w'umugome gute irukanisha no kampaya irukana uriya mukobwa bitaraba ibindi rwose umva reka nkubwire nyirima ndakumva sine sinamwirukana ngo ntiwamwirukana ntabwo namwirukana rwose kubera iki niba ikibazo ari uko atarangije kaminuza muri iyi minsi mike ndamufasha kwiga amasomo arebana na hoteli management kuri murandasi oya si ibyo rwose ikindi azakora yiga kaminuza ntega amatwi wumve kandi nzi kuri iya mwana rwose akazi kanjye azagakora neza nakumiro kwiga yakwiga yewe yari n'umuhanga ndamuzi neza yarangije ayisumbuye n'ahangaha ari uwa mbere ariko mwirukane ariko rero ngiye hari ibintu ntarimo kumva rwose ibiki se kuko uvuze ngo mwirukane se urumva nabikora koko nyirima mbwira ubu ntunzi koko bikore oya ntuzi ko mu bintu nanga mu buzima bwanjye nanga karengane nta karengane karimo kamara sine n'umukobwa wa Rusine umugome waguze ibya data mama kiyahura ote nuko bimeze none se Rusine uwo niwe wabwiye data ngo harike mama niwe wamuguriraga inzoga yanywaga buri joro yabimuguriye ku ngufu utambwira ko wumva Rusine nta cyafite kamara umuntu wambabaje ni data wambyaye watagaguje ibye akabikora yirengagije ko yashatse akanabyara abandi bose rero ntawe narenganya niko mubwiye niba utarunabizi rero iyi hoteli yawe yubatse mu butaka bwa Rusine hahoze ariwe ugize ngo rwose nabikoze mbizi kandi mishaka cya Rusine ndakirindagiza kugeza kigurishije ubu umugore wacu ni mwenda wazimu yego ntiyahuye ngo apfe nk'uko mama yapfuye ariko insinga zarasose ntumbwire ko ufite uruhare mu byabaye ku muryango w'uriya mukobwa nyirima nta ruhare mbifite musenyi rw'umutiza umuhoro intwaro yitwa guhora rero burya nimbi rwose kandi nimbi cyane ari nkawe se ushobora gushaka kwihorera ngo ushire umubabaro ukisanga wababaye kurusha mbere ariko rero kampana nizere ko atari akazi gusa nta kindi kibyihishe nyuma rwose ushatse kuvuga icyo ubwo ko nkubona ushobora kuba ukunda uriya mukobwa kandi ibyo rwose sinabikwemerera urabizi ndorera njye nambaye impindurize kubera kwambara hatabona nanze gucana itara ngo ntakangure umwana habaye iki ko Rusine duhure mu marembo imodoka akenda kwinshisha hejuru uwo ntiyajya akayitura muri ruhurura cyangwa mu mugezi uramusenze akakatuza akanwa ka magambo mabi gutyo ndakwinginze murekeye isi nagende na Rusine mupfuye iki muri iki gitondo koko Rusine naramwihanganiye ariko umuntu agera akananirwa tedi ariko byari byo byose mushwanye muryamye ko bwari bukeye se bigenze bite ubusa undebye urabona naryamye tedi nigeze mfatanya ijisho
Aiwe, ariko se rusine kwa kuze koko yaretse ingeso mbi mukubaka. Azireka byahe. Ko ahubwa kuri ingeso mbi zikura muri we. Kuva nabyara uriya mwana we wa kabiri. Sinigeze mbona rusine muri uru rugo mbere ya sasita z'ijoro Teddy. Gutahatinze se ko ari umuco wabagabo dutunze mwana wa mama. Nageze aho nishyiramo kubyakira Teddy. Ngerageza no kubyihanganira. Mwana umva amagambo hariya dukorera ko musangira na Marigo. Ndakubona. Nabimubaza akampindura umusazi neza, akampindura umusazi gutya gutya. Akavuga ko ngo ari ububi bw'abantu batamushakira amahoro. Uziko ntangiye no kujya safari umwana wanjye ari muto. Nagendaga nagaruka bakambwira ko yarasigaye aba kwa Marigo. Nanabaza abana ngasanga koko atararaga hano. Yewe mwana mama. Uretse ko ntare kukubwira amagambo atakubaka kuko nzi ko ntacyakomarira ariko ibyo birazwi rwose n'ikimenye imenye imodoka nshya mari gafite ayiguriwe na Rusine icyo nicyo twapfuye rero hari umuntu wababonanye mu mugoro wabicaranye ahantu mu kamoteri ngo umwe afashe undi kurutugusha ubwo uranyumvira arangije nyandikira message nari narabyibitseho rwose ku kazi nkorana mubyara wa mari guma makuru yose ngaceceka ngo udasara nabimenye rero Nanibone amasezerano y'ubugure. Urabizi ko bandika ubwoko bw'imodoka na plaque yayo. Ariko uri amugabo we nawe ntakigenda. Nese ko cyabitse mu masezerano ho nazi ko ushobora kuyagwaho. Niyayabitseho ushobora kuyagwaho. Ariko nyine iminsi 40 y'igisambi igeze kirigaragaza Teddy kirigaragaza. Yego rwose. Nyine nari narabuze gihamya nyamara nyirubwite niwe wifatishije. Yaratumye umwana ibyangombwa yari yibagiriwe mu modoka undaragenda aterura amvirope ebyiri areba icyo yarebaga arangijeho gusubira kuzibika mu modoka azirekeraho ku meza nuko urebye musangamo y'amasezerano yo kugurira inshoreke y'imodoka cyane rwose amasezerano y'ubugure bw'imodoka uwo bayiguze n'ibindi byangombwa byayo mbona plaque ni yayo kuko nyine ntibaranabihinduza Ubwo rana bisanza aho yabisize ku meza agiye mu rwogero. Yego. Neze numva umutima wanjye ugize utyo uraformera n'igipirizo bashyizemo umwuka. Ndabyimba. Ariko nyine ndihangana kuko abana bari bakiri maso. Nuko mugeze mu cyumba arabimubaza. Sinjye aho banya bava ku meza Teddy. Kuko ngiye sinari nese njye mu cyumba. Ndakumva. Ahageze rero. Nazikuye nibya kera byafuse yagurishije nzikuri deni yavuze ko rizishirwa rikaba ryaragiye buheriheri nk'amahembe y'imbwa maze ndamubwira koko ndamubwiriye ndabize ko gushatsemo amagambo yabone kwa namubwira namubwiye mereye kuko yaje asa kugeza kwa suku wamubwiye koko maze ararakaraye arabyimba ngo ndamucyuriye ngo kandi ari we wankuye mu bukene nanjye mubwira ko namukuye mu bucakarafu ntabwo nari kuvira amaho rwose maze arisazi bikumubita ndamubwira ntibibeshye ngo zeho n'urwara ko gahera ndahita nkwica koko noneho se ubonye bucyashyoshye imodoka aragenda Sha agiye kuko aribwo mukinguri yari kunca he yashatse kugenda ndamwangira imfunguzo narinzi ifite ese buri yagiye ntumbaze yayamanganiye kuko nta n'imyenda yajyanye yego hakugura ukuntu atwaye imodoka yego aramara abantu kandi ubu rero ndaje nkarabe nge kuri koroza n'uwo mugore imodoka agendamo yaguzwe na Rusine nta namwe handitse amazina ye Rusine n'umugabo wanjye twasezeranye uvanga mutungo muhaha yego mu byahashye rero iyo modoka irimo noneho nubwo wisazaga iri yafuso ntihari mu byo ufiteho uburenganzira kuko Rusine yarayitunze mbere y'uko mubana nari mbizi ariko sinagombaga kumureka ngo atagaguza umutungo gutyo gusa Teddy sinari kubikora rwose icyo Rusine atazi rero nuko ahadutuye naho munsi hose hari hose urewe ndahabona hanyanditseho kandi haguzwe mbere yuko dusezera yego yewe yero yakomeje gusaba ko duhinduza nkajya nijije ukijijisha nijijisha nawe nawe yego n'ubundi umugabo uje kuriya ntabwo wahera umwizera se ko numva ugeze kuri gutangiye gutekereza icyo mureke yiso yego ufitanye ibibazo n'umugabo wawe ariko ntubukire gushaka gutandukana nawe mbabarira Teddy mbabarira Ngirira umuhungu amvomera amazi muri zandobo zavuyemo amarangi. Ashyireho momo nyinshi anerekere mu modoka. Ndaje nkwereka icyo njya kwikorera. Uya koresha ikimureke yiso. Sindi neze ukuruta muka wanu wose wako
Nanjye simba mbyumva neza ariko byambayeho sharo. None se koko wambabariye ukava Kampala ukaza nkaguha akazi muri iyi hotel? Trasine, rimwe numva naza. Ubundi nakibuka ko hari ari mu cyaro. Sinjya gukoresha bigahita bivamo. Reka nkubwire impamvu imwe yonyine ugomba kuza sharo. Ni byinshi. Mama wawe yakubyaye uri umwe kandi aragukeneye. Ah, mwese mubana nawe wana, muba muri kumwe nawe iminsi yose igihe cyose. Numva mfite isoni zo kuba musiga wenyine n'ukuntu yatugiriye neza n'ukuri. Mama yibera mu bitaro, bakuru na gato igihe kinini baba bari ku ishuri, bucura arakora uyu mwaka bivuze ko utahana wazagenda. Rugera ari mu bye kandi byarimo n'ibikunda zigenda. Sharo ni inshuti yanjye. Mbaye nk'ukubye gato hari unkomangira. Nashibazo sine, anashyo my cousin. Nayibonye sine. Barajyaho ko ijoro ritabaye. Nayibonye ubu nagiye. Yes, kurashi purayibonye rugi. Urayibonye. Yes, umwami w'abami we, urayibonye. Mana yanjye we. Nayibonye ni ukuri sine we. Sinzi uko nabivuga, nabuze uko nifata, nkumva namera amabanga kuruka. Umva. Ngakuse nyine n'ikinde kure. Apa, sinanibukaga ko nagucakiye. Ariko ibyishimo mfite we, sine, nzagenda nige nkore. Ntumeho mama wanjye mpite muvuza. Sike, dore kandi kirariza. Kusurijijwe n'iki? Nibyishimo rugye. Ngaho. Ndakureba nkibuka umunsi tumenya ko papa yagurishije ibyacu. Yagurishije iwacu. Nkibuka ukuntu mama yagize atya agatuma umutwe neza neza ntiyongere kuvuga. Akajya tureba nk'utatuzi. Nkibuka ngusigira abana nkajya Kampala ntazi yonde. Nkibuka ubuzima bwabo n'ukuntu nakoraga muri resitora ku manywa na nijoro. Ubundi Sharo nakanjyana ku masura nijoro bikananira. Kandi ku manywa ngomba gusubira gukora. Sine, nzagutwara wowe n'abavandimwe banjye mbavane hano, kuko no gukora muri hoteli ya Kampala kaguhemba neza mbona nagukunda. Simbyishimiye. Mubyishimiye rugi? Kuki utabyishimiye kandi Kampala ari umuntu mwiza cyane? Aha ni mu bikomere byacu sine. Ni mu butaka bwakabaye ubwacu. Nitwe twakahatuye none harimo hoteli ya rubanda. Kuhakora nitwe umuyobozi waho bimpa imbaraga udashobora kumva. Kuko binyibutse uko twahavuye batujugunya hanze. Nyirimanza twiruka inyuma dushoreje inkoni nk'inka. Nyamara ntashobora kwitwaza ko ari kwa murumuna we ngo ahaze uko yibone. Ndabizi Kampala yamuhaye gasopo, niyo mpamvu nkubwira ko mbona gukunda sine. Kuki iyo ngingo utumva ko nayihunze bijye? Wabyemeze ko ntacyo byaba bitwaye. Yego arakuruta cyane, ariko ni umusore utamwaye. Ibyo gukunda simbitekereza rugye. Ubu icyo nifuza cya mbere ni ukubona ubushobozi bwo kuvuza mama wacu agakira neza. Ibyo bimarire, nzakora amezi 5 ubundi mutumeho. Wibuke ko scholarship ubonye ari iyo kujya kwiga atari iyo kujya mu kazi ariko. Kwiga cyane no gukora cyane niyo ntego yanjye. Kuvuza mama biri ku mwanya wa mbere mu binjyanye. Humura mama wacu azakira rugye. Ufite icyizere cyuzuye. Azakira ariko ari igisengegeri sine. Iyo nibutse ibyo zangegera agatambira Torojani namvuye kure zamukoreye. Nubwo zafunzwe numva zitarahanwe uko bikwiye. Ibi bitubireke rugye. Mbwira ibikenewe kugira ngo igihe cyo kujya kwiga kizagere witeguye. Ariko hari amafaranga menshi ra. Gusa nzi ko mfite mushiki wanjye ukomeye natanabo nazaguza Kampala ndabizi aragukunda ntazanga kukugureza rwose. Ariko ibyo nakubwiye ko igihe cyabyo kitaragera mama. Urumva? Nyiri manzi we. Ndakumva. Ibya Rusine none imbwa zabirwaniyemo. Habaye ikize kandi nawe ko wagira ngo wasimbuye Yeremiya. Nikuruzi. Se wambwira ko umwiza wawe agufashe neza. Umwiza wanjye ararengana n'ubundi ni agatima ka Rusine gasa nk'aka gatoki kamenyereye gukomba kama gahese. Ayo, yewe.
agatima n'agatoki kakombye mbira neza tavugiye mu miganirusi nyine umutima wanjye wananiwe guhama hamwe kubera iki ureba muri ririya duka rirebana na ririya ryanjye se ndahareba si hariya handitse ngo Marigobe Headwear se bavuga hardware hardware buriya ni Marigobe Headwear yego rata mwamujije ubutse rero umugore ukora mu hariya nasohoka wo mwitegereze neza wese yego yarakunze antwara umutima antwara uruhu n'uruhande roho byose niko byagenze wowe wiseka ntabwo uzaho bingejeje ngo washa dodododo arasohotse ko mbona aremetsera uzi ko wagira ngo yaribumbyisha afite umusatsi mwiza utavanzemo za runyerere z'abungubu bashyiramo urumva afite inzobe nziza y'umwimerere kandi nyuma hariya ni munange wabibonye nabibonye ararikubita hakuno yarigarura yesu we hashobora kuba afite n'ikindi yampaye kuko iyo murebye neza mbona bitoroshye ni guse rusi uramubona yambaye ukamutekereza yikuye uko mbona bigukomeranye urabibonye se yewe byambayeho nka gatatu yampaye nuko nyine mba ngeze iwe ku buryo bw'umbona ubu sinshobora gutaha iwanjye ntavuye iwe kandi rero ntacyo yansaba ngo nkimwime ntibishoboka yarakuruzeho kanyago bakwicara turebe ko ubwenge bwasubirana rusine nyawe wakajya ku murongo naho ubundi yagutamaza yarantamaje byararangiye dore nk'ubu ngubu navuye mu rugo mu rukerera nsa n'uhunze umugore yandaje nicaye ntatonganya ntafite uko nisobanuye ku bw'amahirwe mba ndaguhamagaye nsanga uri mu nzira uzi nangaha niko kukubwira ngo ucangaha nyine nkubwire urwo mpfuye baba we yewe ndumva wowe aho gusaza urushaho kujya ubusore rusine we naho abagira imwe barya ibihiye nanjye wampa amafaranga nk'ayo ufite sinatunga umugore umwe rwose nyiri manzi we ni uburwayi si ubusore si no gushobora yewe si n'amafaranga kuko birasenya kuko nk'ubu mfite ideni umugore atazi kandi ntarimenya noneho do ijosi do nzamitana numva bikomeye urareba iriya modoka iparitse nyine imbere y'iduka ndayibona y'igikoko iriya niyo yandaje ijoro nyine umugore wanjye yamenye ko ari njye wayimuguriye kandi nyuma y'uko hari hashize imyaka ibiri niba atari itatu yego nyine namugurije n'amafaranga mbwira ngo azayanyishyura none yaraheze ngaho urabona cya kigore namureke wakibonye dore na wa mugore nakubwiraga dore namureke ko barwanye umva nyirimo reka tumwe ibyaricyo kutatumenyesheje kuzaza kandi nashakaga kubatungura noneho ejo twavugana guri no mu Rwanda uya nari igoma igoma ubu niho banyohereje gukorera urumva ko noneho mbegereye si uko twegera gusa ahubwo turaturanye cyane akazi bita sasine ubuzima busanzwe bita ni ukuri akazi nisaba karagenda neza oh. Warabibonye muri imeri nohereje mu cyumweru gishize maze kubona seritifike eshatu mwarakoze kunyigisha uko nigira kuri murandasi byiza cyane sinari nzi ko habaho amasomo y'igihe gito kuriyi kandi afasha umuntu kwihugura sine karame nawe warakoze kwemera kunkorera
aho mba ndi hose mba ntuje nsa n'ibiri muri business yanjye kuko nyikubona rwose umutima wanjye wakugiriye icyizere icyizere wangiriye sinzigera ngutenguha na rimwe urakoze rwose kandi warebye kuri Kampala nari kuzahasarira gusa ariko kumansura kugira gute sine none se wavuye utarajya aho bamansura yewe wenyine none se umuntu nkawe ufite amafaranga ni gute utagiye aho hantu Sharon yabinyigishije nk'icyumweru kimwe mpita ntangira kujyana nawe kugira ngo mbone amafaranga menshi ariko nari mpfuye pe sine karame suko ibyo uvuze ntabizi nuko ndumva ko wowe wabikoze ndabizi cyane birakorwa mu mijyi itandukanye ariko wowe sinabikoze nk'akazi nifuzaga gukora nabonye amafaranga Sharon atahana ndera umushahara kwa surayi bampemba ndebe inshingano mfite ndemera arangije niba abadata we nuko ndagenda ndabyina ubwa mbere biranga neza neza kuko ikigabo cyaraje kinkomba hano ku kibero isi rero ihita ceceka sinshaka kubyumva ndakora bose urambuza guhumeka sorry pasi bose waretse nkabivuga ko nta wundi muntu njya mbibwira ucya uretse kubivugana na Sharon kuri telefoni sinakwibeshya ngo na mama we cyangwa abavandimwe banjye babimenye eba abatata we sine basi hangane nakura bivuga nkumva ikintu kikiniga kimfasha hano neza neza mu rugo uri mu bantu ntazibagirwa kugera ku munsi nzavira muri iyi si ducumbitsemo rakoze buriya warantabaye ibintu naboneragaho tubyinira sinari kumara kabiri bitambayo none se ubundi sine karame umwisi ukuri nkubwira inshuti ye magara yizera wavuyeyo nta muntu urakwandavuza bose ndi imbere yawe nk'inshuti nizera nk'umuntu nkunda kuko wantabaye ukankura hariya hantu wantabaye nta kiraba nibyo ariko nta weekend ebyiri zari gucamo njya kubyina ngo mbashe gutaha amahoro oh yewe kuko umuntu aba yambaye imyenda imugaragaza wese tekereza no mu rwambarira aho twambariraga abantu bagiraga batya bakababara birangije wirebera n'amaso yawe tekereza nuko ikindi byasabaga kunywa kugira ngo ube nk'ikigoryi akunda kubwiza ukuri kuva navayo sindasoma ku nzoga pe nta na gahunda mfite kuyisomaho bose sine mereze iyo mudasobwa dukore none se kuba bayogize ngo ndakubeshya bose oya ndabizi kutabeshya reba neza niba ntacyawe niba gyorusi reba neza ubundi utere urivarisi yawe usohokere mu nzu ugende ariko se ariko iki niho nyiruka niwanjye gutya nkwiruka nimbwa koko ewe ubundi se mu by'ukuri cyuyicyuyi rusha n'ikirusi nturimbuka mwabyaranye nk'amatoka ibitu uribwa nyine wimbwira urucyo tedi mbabara wimbwira urucyo nariwe nimbwa nyine kuko ntashatse amakuru hakiri kare ndabyemera pe nariwe nimbwa umugabo wo guta umugore n'abana akabasiga ku gahinga akajya gushaka undi ni n'umusega mubi cyane rusi uriyo kabiri gatatu nako ntiwanayigezaho kuko sinigeze mbona imbwa yahemukiye shebuja ariko wowe wandavuje umugore wawe n'abana bawe ese ubundi waje tukagenda utarabwirwa ibirenze ibyo bwiwe rusine we waje tukagenda rwose urangyana hese wowe nyirima hari undi utari wowe wabwiye umugore wanjye ko nataye urugo warataye nyine maze kubona ibyo ukoreye mureke waraje uvuga ngo ubonye umwiza wawe narababaye cyane rusi narababaye bikabije rwose narababaye nibuka kamere wazizugurishijeho ibyo mutunze byose ukamutana abana batanu bose ukajya mu mujyi kwashaka urundi rugo ukuntu nababaye nibyo yari agiye gukora muri umwe wanjye ubwo yari asigaye asahura ajyana kwa Marigi cyane gikurikiyeho ni ukumugurishiriza mu nzu agasanga inshorekeye iminsi ye gisambira abazirika ukuze umbeshya ngo wapfakaye utabyaye nari ngiye kugutuka ngo uragapfa utabyaye nibuka ko mubyariye kabiri wa mugome bati ni mu mwuzi ukaba waranabyaye abandi batanu batabibasubiye nuko atuye rusine si umuntu ahubwo ni inyamaswa mbi cyane ni inyamaswa muntu rwose kuko ageze iwacu ibyo yakoreye data ni nabyo yakoreye umuryango rwose ariko nyirima uri inshuti yanjye uriya mureke uriya kamire uri inshuti yande muri twese uwundi we wese watumye mpemukira kamire n'abana rusi kinyamafuti kuko nakuranye umutima mubi wo kwiyumura ku muntu wasindishaga data umunsi ku munsi
akamwambura ibye kugeza ubwo yamutesheje umutwe agaharika mama akanagurisha ibyo dutunze ajyana kwa mukeba mama nyirababiri akiyahura munyimvire namwe koko akurusi ubundi ubwo umva hari umwana wawe uzishimira ko witwa se tekereza ko abana bawe bafite abavandimwe bakuze bahangayitse kubera se w'umugome si uko se aha barahangayitse ariko bameze neza da nikurusi uzi ko umuhungu wawe urugero arimo kwiga iburayi uzi ko yatwaye nyina kumuvuzayo uzi ko umukobwa wakomeye cyane ayoboye hoteli y'inyenyeri nyamurumuna wanjye kampayana wababaje abana wabyaye ni ukuza mu mujyi kwinezeza uzenguruka mu bagore bagurira imodoka ubuzuriza n'amaduka ko mbega ubugore iki no kwa murumuna wanjye aguhaye imyenda ujyana n'inkwa kugiriye sinatuma agenda yambaye ubusa twarabyaranye tedi ntabwo natuma biba rwose nukurenza natura ivarisi ashyire mu modoka ngende urumva rusi iriya nayo ndayimuhaye rwose azayibemo imubere inzu kuko izi nzu zose ntayawirimo nizaho se kuva ryayawirimo murakeye so tuzaburana mpaka muri tuzaburane nyirima uya nayo uzi kurunguruka uya neza ntabwo wantorereza ugasohoka kugenda rusohoka isanga inshuro kemari gubira gutegereje ushewemye rero uzi ngo turi mu buroko ubundi ushobora gutsindwa di mureke rero witonde kuko mugabo afite amadeni menshi kubera uriya mugore ngo ni marigo ariko hakigabo ngo ni nyirimanzi nk'ibyo bivuga baba bitumwe nande warabimbwiye erega sinshaka ko hari undi muryango usigara wangara uko wabikorewe uwa kamire n'abana be ahubwo ngoma kujya kubasaba imbabazi sohokera mu rugo rusi sohokera mu rugo kandi rero nisubiyeho nisubiyeho iriya modoka ntayisohoka icyo uzabana ni umugabane uzayikomokaho ko mu mitungo mu hantu twumvikanye kuvangirimo ngo iki ntayijyana none se murekeye ngenda ndasohoka hano nikoreye ivarisi ngenda kureba dushakikoreye umusakaza akagutwara aramutwara bugeze iyo twapfuye iparitse kuri polisi kugeza ibyawe bisobanutse kandi ko nayo iri mu mutungo mu hantu twavanze tuzayigurisha tukagabana ubuze cyawe mariguriya ko numvise atoroshye ubu nujya ugasanga harayo undi mugabo urabigenza agenda barwane biramureba irakubonye muri iki gice cya kabiri cy'umukino uteshuka witesha ikuzo wanitswe na Kubwimana Seraphine mwumvisemo Drosera mwakinye na Murizaboro Marie Antoinette Kamire mwakinye na Nyarukundo Beatrice Murekeye Isoni mwakinye na Karangwa Liliane Teddy mwakinye na Maria Oliva Rusine mwakinye na Nitegeka Graciani Sine mwakinye na Mukeshimana Jeannette, Rugero mwakinye na Ndayambaje Jimmy, Nyirimanzi mwakinye na Katarebe Jerome, Sharon mwakinye na Mugeni Eme, Olivier mwakinye na Sabimana Eric, Kampayana mwakinye na Twagiraheze Variste, naho Marigo mwamukinye na Nyirarukundo Xavier. Umutoza w'abakinnyi akaba nafasha amajwi akanayatunganya ni Mugiraneza Samuel. Mugira ijoro ryiza. Ikinamico.